Muvandimwe, reka twongere dushime Imana cyane ko twongeye kugira ya mahirwe yo kongera guhurira mu ijambo ry'Imana kugira ngo twumve icyo Imana ishaka ko tumenya muri iki gihe. Izina ryayo rihabwa icyubahiro. Ni rwa rugendo rwacu tugikomeje, urugendo turi gusuzuma ijambo ryahanuwe kuko riboneka mu gitabo cya Daniyeli. Ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera. Bivuze ngo rirushaho kuba iry'agaciro gakomeye kuri twebwe kuko tuzaba tugize neza nitubyitaho nk'uko isomo ry'insanganyamatsiko yacu twakomeje kugarukaho buri munsi ryatubwiye. Rimeze nk'itabaza rimurika hacu z'umwijima kugeza aho inyenyeri yo mu rututu Yesu Kristo azemezwa mu mitima yacu tukamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Tufite amagambo aturarika avuga ngo andika ibyerekanwa bigaragaze ku mbaho kugira ngo ubisomya byihutire kuko ibyerekanwa bifite igihe byategekewe ntabwo bizatinda kukigeraho kandi ntibizabeshya naho byatinda ubitegereze kuko kuza ko bizaza ntabwo bizahera. Ni amagambo akomeye cyane ni ukurarika kw'Imana kugira ngo turusheho kwita ku butumwa bwa gihanuzi Imana yifuza ko tumenya ku bigendanye n'ibyenda kubaho. Naho twabona bitinze kubera yuko intekerezo zacu ni ngufi cyane, erega n'igihe cyo kurama kwacu ni kigufi, ariko naho twabona bitinze tubitegereze kuko kuza ko bizaza ntabwo bizahera. Dukomeje urugendo rwacu rero, ejo twatangiye rya yerekwa ridasanzwe, iyerekwa riheruka tubona mu gitabo cya Daniyeli. Daniyeli yagize iyerekwa rihera mu gice cya cumi kugeza igice cya cumi na kabiri. Ejo twasuzumye intangiriro nk'uko iboneka mu gice cya cumi kandi tugiye kwinjira noneho byimbitse mu gice cya cumi na rimwe. Kandi insanganyamatsiko turi buganire uyu munsi ni insanganyamatsiko ivuga ngo ugusimburana kw'abami b'isi. Reka twongere dusenge Imana mbere y'uko dutangira. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye cyane. Ngwino wongere utwigishe ko ubwenge bwacu ari bugufi mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kwiga amagambo akomeye. Narabivuze yuko iki gice cya cumi na rimwe ari igice gifite ubwiru bukomeye cyane, ndetse kugira ngo tucyumve birakomeye. Tuvuye mu gice cya cumi aho marayika Gabriel yabwiye Daniyeli ati ariko umutware w'ubwami bw'Ubuperesi amara iminsi makumyabiri n'umwe ambuza, nyuma Mikayeli umwami wo mu batware bakomeye aza kuntabara ninda mu bami b'Ubuperesi. Daniyeli igice cya cumi umurongo wa cumi na gatatu niho twasomye ayo magambo. Bisobanuye iki? Mikayeli umwe mu batware bakomeye yaje gutabara Gaburiyeli wari umaze ibyumweru bitatu byose mu ntambara ahanganye n'imbaraga z'umwijima zakoreraga mu mutima w'abatware b'Ubuperesi. Mu gihe Daniyeli we yari ari mu bihe bidasanzwe byo gusenga no kwinginga, Yesu ubwe ari we Mikayeli nyine. Mikayeli ukomeye ni we waje kurengera ubwoko bwe. Ntambara yarangiye, ijuru rinesheje, Imana ihabwa icyubahiro kandi imbaraga z'umwanzi zifatwa mbere mu gihe cy'ubutegetsi bwa Medi n'Abaperesi nk'uko ijambo twabonye ejo ryabidusobanuriye. Imvugo shusho dusanga rero muri iki gice cya cumi na rimwe tugiye kwiga ndetse n'igikurikiraho cya cumi na kabiri tuzasanga itandukanye byihabya rwose n'iyakoreshejwe mu bice byabanje. Igice cya kabiri twabonye igishushanyo, igice cya kabiri tubona ibijyanye n'inyamaswa, yewe n'igice cya munani twabonye iby'amatungo. Nta gishushanyo, nta nyamaswa, nta mahembe, ntabyo dusanga muri iri yerekwa riheruka Daniyeli yagize. Nyamara kandi nubwo ari imvugo ishimije cyane, bisa n'aho ari amakode yakoreshejwe mu kwandika ibi bice byombi kuko buri nteruro yose ibumbatiye amakuru menshi cyane kandi ibigereranyo byinshi byakoreshejwe. Nuko nguko iri yerekwa tugiye kurebamo riteye, bisa nk'amakode ku buryo kumenya icyo bivuze bisa nko gufungura password. Ni amagambo atwereka agace gato k'ibyabaye kugira ngo tumenye ibigiye gukurikiraho. Abantu babayeho kera bakabasha gukoresha ibyuma bya kera, kera telefone zitaraza, ndumva harabanje kwitwa telegram. Nubwo hari indi application yitwa telegram ariko hari ikindi cyabanje cyitwa telegram, ku buryo ari ijambo rimwe twakoreshaga ryakoreshwaga kugira ngo abantu babashe kumenya amakuru
abumbatiye ikintu kinini cyane bashakaga gutangaza ngayo nguko nuko rero iki gice cya 11 nacyo cyanditse ku buryo bitaza kudutungura kumva bidusaba ubwenge bwinshi cyangwa se gutekereza cyane ndetse bisa nkaho byakadusabye kugira urupapuro kugira ngo tugende twandi ariko amahirwe dufite nuko twabanje kwiga igice cya kabiri tukiga igice cya karindwi ndetse n'igice cya munani ndetse igice cya munani kigaza gusobanurwa byimbitse n'igice cya cyenda ku buryo tuzarushaho koroherwa no kumva iki gice cya cumi na rimwe naho ubundi ni igice gikomeye ni igice dusaba ngo Uwiteka atwigishe ubwe tubashe kucyumva kandi twamaze kubona yuko gifite amakuru arenga kure ayo twabonye kuko kivuga n'ibyenda kubaho mu gihe kiri imbere yacu ndetse n'ibiriho kuba uyu munsi ibi rero kuba iki gice giteye gutya kigizwe n'amakode byatumye ubusobanuro butandukanye butangwa n'abigishwa b'ubuhanuzi kuri ibi bice byombi hari imirongo ngenderwaho ibiri ikwiriye kudufasha kugira ngo twumve iki gice kandi tutaza gutana icya mbere ni uko iri yerekwa ritangirana n'umwami mukuru turaza kubibona umurongo wa mbere rikarangirana no gutabarwa k'ubwoko bw'imana abanditse mu gitabo cy'ubugingo barokoye nk'uko tuzabibona mu gice cya 12 umurongo wa gatatu rero mu bundi buhanuzi bwose bwa Danyeli ubu buhanuzi ntabwo ari ubwerekeye igihe gito cyo mu mateka ahubwo ni igihe gishyize kera uhereye mu gihe cy'umuhanuzi ukageza ku iherezo ry'isi ibi kandi biduha uburenganzira bwo guhuza no kugereranya ubuhanuzi twamaze kubona mu bindi bice n'ubu buhanuzi tugiye gusuzuma aka kanya icya kabiri tugomba kwitaho ni uko mu nyandiko y'ibyiri yerekwa ubwayo habonekamo interuro zahuranya mu bintu byabaye mu mateka bikadufasha guhuza neza n'ubu buhanuzi nari maze kubivuga ko ari amakode abasha kudufasha gufungura ubuhanuzi dusangamo jambo twasoreshejeho muri Danyeli igice cya 10:21 baratubwira ngo ariko ndagusobanura ibyanditswe mu byanditswe by'ukuri ni umugaragu w'Imana Gaburiyeli aje gusobanura ibyanditswe mu byanditswe by'ukuri nubwo afite urundi rugamba agomba kujya ku Rwanda mu bami b'Uperesi ariko arabanza adusobanurire ibyanditswe mu byanditswe by'ukuri turabanza kubona atubwira iby'Abamedi n'Abaperesi agiye gusobanura bwa buhanuzi butasobanutse kandi arahera ku Bamedi n'Abaperesi agenda azamuka ese Abamedi n'Abaperesi arabivugaho iki ba bami bagereranijwe n'igituza n'amaboko by'ifeza muri Danyeli igice cya kabiri ndetse n'idubu muri Danyeli igice cya karindwi ndetse n'imfizi y'intama muri Danyeli igice cya munani reka twumve ikindi atubwira kiyongera ku byo twabonye murongo wa mbere igice cya 11 atubwira ngo kandi nanjye mu mwaka wa mbere wo ku ngoma ya Dariyo Umumedi nahagurukijwe no kumufasha no kumukomeza mu mwaka wa mbere wo ku ngoma ya Dariyo Umumedi nahagurukijwe no kumufasha no kumukomeza turabona ikiganiro gikomeje hagati ya Danyeli na marayika nta kiruhuko cyaciyemo tubanze tubyumve neza yo ku gice cya 10 igice cya 11 n'igice cya 12 ari ikiganiro kimwe ari iyerekwa rimwe ni ikiganiro kimwe kirimbanije n'ubundi turacyari ku ngabano z'uruzi Hidekeli reka rero dukomeze twumve amagambo Gaburiyeli akomeza kubwira Danyeli amaze kumubwira ko mu mwaka wa mbere wo ku ngoma ya Dariyo igihe Abamedi n'Abaperesi bafataga Babuloni Gaburiyeli yari amuhana iruhande rwa Dariyo kugira ngo amukomeze amufashe kandi amutsindire ibi birashimangira yuko Imana igifite ijambo rya nyuma ku birebana n'amateka y'isi kubera ku isi burya Imana yari afite ijambo rya nyuma burya ni Gaburiyeli wari uhari muri cya gitero gikaze igihe marayika w'Imana yazaga akandika ku rusika mu nzu y'ubwami bwa Belushazari kugira ngo atangaze yuko ubwami bwabo ari bubonye bushyizweho iherezo kandi ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi bugiye kwimikwa yari ahari kugira ngo afashe wa musaza Dariyo kandi iki ni cyagiye Dariyo yategetse ko bajya kuzana Danyeli ngo bamushugunye mu rwobo rw'intare aya mateka twarabonye muri Danyeli igice cya gatandatu ariko umwami ngo asubira mu nzu ye akesha ijoro yiraje ubusa ntiyarushya guhiga icyo gihe birumvikana marayika yari ahari Gaburiyeli kugira ngo afashe uyu musaza uyu mwami Dariyo kugira ngo aze kubyukira ku gituro ku cyobo cy'intare kugira ngo yumve yuko umugaragu w'Imana agihumeka kuko marayika yari no mu gituro kugira ngo arinde umuntu we iki kandi nicyo gihe Danyeli yahanze amaso umwami Imana
amushakisha gusenga no kwinginga yiriza ubusa yambara ibigunira yisiga ivu nk'uko twabonye muri Danyeli igice cya cyenda igihe yashakaga cyane asonze gusobanukirwa isano iri hagati y'izuba 300 no kwezwa k'ubuturo bwera yari yavuye muri Danyeli igice cya 8 ibi byose byari mu bitagiye ku muhanuzi Danyeli Danyeli yari amaze kwemera ko adasobanukiwe n'ukuri kw'imisumbi 300 kwari guhisha ubuhanuzi bwinshi bwerekeye ibizamu bye cy'imperuka ibi amaze kubyumva Danyeli yarazahaye bikomeye bisa ko Mikayeli na Gaburiyeli bamukoraho kugira ngo bamukomeze ijambo riratubwira ngo nuko none ngiye gukwereka iby'ukuri hazima abandi bami batatu b'Uperesi ariko uwa kane uzima azarusha aba batatu bose ubutunzi cyane namara kugwiza imbaraga kubw'ubutunzi bwe azahagurutsa ingabo ze kurwanya ubwami bw'Ubugiriki agiye kumubwira uko ubutegetsi bw'Abamedi n'Abaperesi ugiye kumera muri uyu murongo wa kabiri atubwiye ngo hazima abandi bami batatu b'Uperesi ariko uwa kane uzima azarusha aba batatu bose ubutunzi cyane cyakora namara kugwiza imbaraga kubw'ubutunzi bwe azahagurutsa ingabo ze kurwanya ubwami bw'Ubugiriki Gabriel amaze kumubwira uko yaje gukomeza Dariyo none yongeye kugaruka ku mugambi wari umuzanye ari wo kumwereka iby'ukuri bizabaho muri ubwo buryo marayika yahishuye ibintu bikomeye muri iyi mirongo y'igice cya 11 kugeza ku murongo wa 4 w'igice cya 12 byagombaga kubaho mu gihe kizaza byongera gusobanurwa mu buryo butangaje kurenza uko byavuzwe muri Danyeli igice cya 2 cya 4 ndetse cya 8 kuri Danyeli ibi byose yabibwiwe bitarabo kandi abyemera kubwo kwizera ko bizasohora kuri twe rero ntabwo ariko bikimeze ahubwo dutangazwa n'ibyo Gabriel yavuze kera maze ubu bikaba byaramaze gusohora kandi neza nk'uko biboneka mu mateka yaranze umubumbe wacu icyakora hari ibirenze amateka ubuhanuzi bw'igice cya 11 cya Danyeli burenda kugera ku ndunduro yo gusohora byose aya ni amagambo tuvana mu mwuka w'ubuhanuzi ukabanoza ngo ubuhanuzi bw'igice cya 11 cya Danyeli burenda kugera ku ndunduro yo gusohora byuzuye vuba aha tuzabona amakuba yavuzwe muri ubwo buhanuzi ashyirwa mu ngiro bisobanuye iki kuri twe yuko ubuhanuzi butavuga ibyamaze gusohora gusa ahubwo hari n'umugabane ukomeye cyane bitarasohora kandi vuba aha ngaha tugiye kubona bisobanuye Gabriel amaze kutubwira iby'abami b'Uperesi bandi bazima muri aba bami ntabwo kuru yari arimo kuko yatubwiye ngo abandi bami hazima abandi bami batatu bivuze ko ari abari kuza hanyuma ya kuru abo bami batatu uwa mbere ni Kambizeze amateka arabihamya umuhungu wa kuru wimye muri 533 kugeza muri 522 twarabonye ko ari we wateye igitero muri Egiputa akigarurira rwa rubavu rwa gatatu ntabwo nsubira nk'amateka ugende wongere wibwe iby'ibyo ubu twabonye muri Danyeli igice cya 7 waje kumusimbura ni Simedus utari we nyakuri kuko Simedus nyawe yagambaniwe n'umuvandimwe we Kambizeze muri 522 kandi uwa gatatu ni Dariyo Histaspes Darius Histaspes ari we Dariyo wa mbere wari uyu mukobwa wa kuru muri 522 akageza muri 486 mbere ya Kristo ngaba abami batatu baje bakurikira kuru kandi niko byagiye ariko batubwiye ngo umwami wa kane uzima azaba afite ubutunzi bwinshi ndetse azaba arusha aba bandi batatu uyu nguyu nta wundi ni uwitwa Zeus mu mateka y'isi ari we Ahasuerus dusanga mu gitabo cya Esteri umuhungu wa Dariyo wa mbere Ahasuerus yari umukire cyane kurenza abandi bandi bamubanjirije kandi ijambo ry'Imana rya Rwanyami reka turebe igitabo cya Esteri uko aricyo kivuga Ahasuerus cyane murongo wa kane kugeza uwa karindwi igice cya mbere cya Esteri baratubwiye ngo amara iminsi yerekana ubutunzi bwo mu bwami bwe bw'icyubahiro n'igitinyiro cy'ubwiza bwe buhebuje iyo minsi yari 180 mbese iminsi 180 ni iminsi ingana gute n'amezi 6 yamaze amezi 6 akoze ibirori ntabwo ibirori bimara amezi 6 ari ibirori bisanzwe kandi ni ibirori nyine bikomeye cyane ngo byari umugambi wabyo wari uwuhezi ngo yamaze iminsi yerekana ubutunzi bwo mu bwami bwe bw'icyubahiro n'igitinyiro cy'ubwiza bwe buhebuje iyo minsi yari 180 nuko iyo minsi ishize umwami atekeshereza abantu bose ibyo kurya bari mu murwa w'i Shushani abakomeye n'aborohereje
Reba nawe umuntu wa Kigali umuperezida w'igihugu avuze ngo agiye kubatekereza ibyo kurya abantu bose basangire no ku meza y'umwami ku meza ya perezida ibyo kurya bihebuje bw'ibwami umurwa wera umurwa wose no ku iyo minsi ngushize umwami atekereza abantu bose ibyo kurya bari ku murwa w'ishushanyo abakomeye n'aboroheje bamara iminsi irindwi ku rurembo rw'urugo rw'ibwami hari hakinzwe imyenda y'ibitare n'iyiragura nk'ibyatsi bibisi n'iy'imikara ya kabayonga imanitswe n'imishumi n'ibitambo n'ibitambaro by'ibitare byiza n'iy'imihengeri ku nkingi z'amabuye yitwa marimani byumvikane ko iri myenda y'ibitare nari imyenda ihenze imyenda y'agaciro gakomeye iyo mishumi yari ifashwe n'impeta z'izahabu kandi hariho n'intara z'izahabu n'ifeza ku mabuye ashashwe ya marimari y'amabara menshi atukura n'ay'ibitare n'ay'imihondo n'ay'imikara babahera ibyo kunywa mu bintu by'izahabu bidahuje urugero na vino y'ibwami nyinshi kuko ari ko umwami yatangaga abo bantu bahabwaga ni bande n'abatuye umurwa wose abari muri kapitali bose bafata ikintu kidasanzwe cyo kurya no kunywa no kuviyarara mu minsi irindwi banywera mu bikombe bimeze bityo ntabwo byari plastiki nta nubwo byari amadobo ahubwo byari ibikombe by'izahabu biri mu rugero rutandukanye kandi banywa vino y'ibwami wa muvinyo w'ibwami nibo banywaga byerekana ubwami bukomeye uno mwami Ahasuwerusi yari afite ku buryo abasha gukoresha ibirori bidasanzwe bimeze gutya iri jambo ryari ryarabivuze kera yuko nyine azima umwami uzaba afite ubutunzi bukomeye cyane Gaburiyeli yari yarabihanuye kera mbega ukuntu ijambo ry'Imana ritangaje ibi ngo byatumye kubw'ubutunzi bwe ahagurutsa ingabo ze kurwanya ubwami bw'Ubugiriki kubera ubukire uyu Ahasuwerusi yari afite yateguye igitero gihambaye mu mateka cyerekeje ku Bugiriki umunyamateka Herodotus avuga ko ingabo ze zageraga kuri miliyoni eshanu n'ibihumbi 283 na 220 mbega abantu benshi mbega ingabo nyinshi zateye kiriya gitero yari umwami ukomeye koko izi ngabo zagabye ibitero mu gace k'ubuvazuba gusa ntabwo ari abagusa ahubwo yanerekeje mu gace ka Karitaje naho yongeraho abagabo 300 bo kuharwanya umubare w'ingabo umwami Ahasuwerusi yohereje kurwanya Ubugiriki uri hejuru ya 500,000 n'igice z'ingabo murumva ko cyari igitero gikaze kandi Gaburiyeli yakigarutseho ni yakubise inshuro Abagiriki iterimoferia maze batsindwa byuzuye mu mirwano yabereye i Plataea muri 479 mbere ya Kristo maze imirwano ishyirwaho iherezo muri 467 mbere ya Kristo nubwo bitavuzwe muri uyu murongo Ahasuwerusi yasimbuwe n'umuhungu we Aritazerusi kandi uyu muhungu Aritazerusi tumuzi neza ariwe uvugwa mu gitabo cya Ezira igice cya karindwi nk'umwami watanze itegeko ryo gusana i Yerusalemu aza ari uwa gatatu utanze iri tegeko nyuma ya Kuro muri 537 na Dariyo muri 520 aya mateka twayiganye twiga igice cya cyenda hanyuma uyu Aritazerusi atanga uburenganzira bwuzuye bwo gusana i Yerusalemu ntabwo nkomeza kubitindaho Ahasuwerusi tumaze kubwirwa ko yari uwa kane yaje gukurikirwa n'abandi bami 9 badashoboye kandi uyu niwe wabaye uwa nyuma mu kugaba ibitero ku bwami bw'Ubugiriki aricyo marayika yari amaze kutubwira dusubiye inyuma mu mayerekwa yabanjirije ari mu gitabo cya Daniyeli uyu murongo urushijeho kwagura ibyerekeye igituza n'amaboko byari feza mu gice cya kabiri ndetse n'imfizi y'intama mu gice cya munani yewe n'idubu twabonye mu gice cya karindwi byose bigereranya ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi turabizi neza ko ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi bwategetse uhereye muri 539 kugeza muri 331 mbere ya Kristo nuko ubwami bw'Ubugiriki burushijeho gusobanuka kugira ngo umugaragu w'Imana Daniyeli arusheho kumva ibizakurikira ibyo mu gihe yari arimo ubwami bw'Abagiriki maze kuvuga ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi ubwami bw'Abagiriki nibwo dukurikijeho ariko bwageranijwe n'igituza n'igituza ntabwo ari igituza n'amaboko ni inda n'ibibero by'umuringa dusanga muri Daniyeli igice cya kabiri idubu muri Daniyeli igice cya karindwi yewe n'isekurume
non ntabwo ari idubu ahubwo ni ingwe ingwe muri Danyeli igice cya karindwi n'isekurume y'ihene ivugwa muri Danyeli igice cya munani ijambo ry'imana se ribavugaho iki muri Danyeli igice cya cumi na rimwe kandi hazima umwami ukomeye uzategekesha imbaraga nyinshi agenze uko yishakiye umwami ukomeye marayika tubwira kuri uyu murongo ni we Alexander mukuru Alexander the Great wategetse muri 336 kugeza muri 323 mbere ya Kristo uyu nguyu ni washyizeho iherezo ibirindiro ku Rwanda mu Peresi atangira ku gitero cy'i Gratiosenos muri 334 mbere ya Kristo rero hagati y'urupfu rwa leta Zeus muri 424 n'igitero cya mbere cya Alexander haciyeho imyaka 9 yose muri iyo myaka yose hari icyabaye mu butegetsi bw'abamedi n'abaperesi nuko leta Zeus yasimbuwe n'umuhungu we Zeus wa kabiri waje kwicwa nyuma y'ibyumweru bike agiye ku ngoma kandi Dariyo wa kabiri yahise afata ubutegetsi maze amara ku ngoma uhereye muri 323 kugeza muri 44 apfira i Babuloni uyu nawe yasimbuwe n'umuhungu we witwa leta Zeus wa kabiri Memon wategetse imyaka 46 niwe wayoboye igihe kirekire mu bwami bw'Uperesi uyu mugabo witwa Artazus wa kabiri Memnon uyu Artazus wa kabiri Memnon nawe yaje kwicwa muri 358 mbere ya Kristo yishwe n'abavandimwe be 8 maze asimburwa na Artazus wa gatatu uyu nguyu yapfuye nyuma y'imyaka 20 muri 338 mbere ya Kristo ari wo mwaka Filipo w'i Macedonia yahurije hamwe leta z'Ubugiriki maze aharurira Alexandre inzira ari we mwami ukomeye tubona wagenza uko ushaka hagati y'urupfu rwa leta Zeus wa gatatu no gutera kwa Alexandre ubupesi bwayobowe na Artazerus wa kane uyu yaje kurugwa n'umugabo witwa Bagoas maze Bagoas ahita yoshya Darius wa gatatu kugira ngo yime ingoma ariko Bagoas ntabwo ibyamuhiriye kuko Dariyo wa gatatu yamutegetse kunywa uburozi yari yasaguye byamugendekeye nk'ibyakavuna mu bwami bw'abanyarwanda nuko ibyo birangira nk'ibyakavuna nyine igihe Dariyo yari arimbanije mu gushaka kongera kwigarurira Egiputa ubwo nibwo Alexandre mukuru Alexander the Great n'ingabo ze bateye Aziya ntoya ari byo tangiriro ry'intambara za Alexandre uyu Darius wa gatatu warose uno mugabo Bagoas wamugejeje ku butegetsi nibwo Alexandre yari ari ku butegetsi Alexandre nibwo ateye igitero mu bwami bw'Ubugiriki Alexandre no mu bwami bwa Medina na Peresi Alexandre yigaruriye byose mu Peresi mu mirwano yabereye ya Albera muri 331 mbere ya Kristo yakomeje urugamba kugeza ku ngabano za India no mu majyepfo kugeza muri Egiputa ubutware n'imbaraga bye byaruse kure iby'ubwami bw'Abaperesi twabibonye yuko marayika avuga yuko yari umuntu ugenza uko ashaka kandi yakoraga ibiteye ubwoba rero uyu Alexander niwe washinze ubwami bw'Inda n'ibibero byari umuringa ku gishushanyo cyo muri Danyeli igice cya kabiri ari bwo ngwe y'imitwe ine yo muri Danyeli igice cya karindwi kandi nibwo sekurume y'ihene yo muri Danyeli igice cya munani umurongo wa kane ariko uraduha andi makuru namara gukomera ubwami bwe buzatagarana bugabanywemo mu birere bine byo mu ijuru kandi ntibuzazungurwa n'urubyaro rwe ntibuzategekwa nk'uko yari asanzwe abutegeka kuko ubwami bwe buzakurwaho hakazima abandi batarabe ni uko nk'uko marayika amusobanuriye iby'ubwami bw'Ubugiriki buzamera nyuma y'imyaka 11 gusa tubwirwa yuko Alexander mukuru agabye igitero i Gallicanus muri 334 ubwo yatangiraga urugamba rwe rwo gutsinda Uperesi no kwagura isi muri 323 yaratanze yarapfuye urupfu rwe nk'umwami ukomeye rwabaye gucika umugongo ku bwami bw'Ubugiriki mbese ni ko kuvunika kw'ihembe rinini twabonye muri Danyeli igice cya 8:8 nyuma y'urupfu rwa Alexandre mukuru ubwami bwe bwigabanijemo bwerekeye bine nk'uko marayika amaze kubitubwira kandi twari twabonye no muri Danyeli igice cya 8 kandi ntiyasimbuwe n'uwo basangiye amaraso ahubwo ni abafashe ubutegetsi ku bw'amahirwe n'imbaraga gusa nk'uko twabonye ko ari abajenerali ntabwo bari abana be nk'uko abandi bami bagiye basimburwa n'abana babo igihe Alexandre yari amaze kongera bihebuje hari umusore w'inshuti magara ye witwaga Efastion yafashwe n'indwara ya malariya bari mu mirwano ekibatana hari imirwano
maze uno mu general wari inshuti ye magara Efastion afatwa n'indwara ya malaria ndetse iramuhitana. Igihe rero bari bagarutse I Babuloni hateguwe gahunda yo kumushyingura iri mu rwego rw'ikirenga yatwaye akayabo k'amadolari arenga miliyoni icumi amagafaranga ashyizwe mu madolari ngo byageraga mu mamiliyoni icumi ahari uyu muhango wo gushyingura niwo waba warabaye umuhango uhenze uvugwa mu mateka y'isi kunywa agasinda kunywa agasinda cyane ndetse ukaremba byari ikimenyetso cyo kubahiriza uwavuye mu mubiri muri icyo gihe maze rero barasinda Alexander mukuru amara amajoro abiri yose anywa inzoga zikaze cyane ari byo byakomejwe indwara ya malaria yari afite nawe yakuye muri ka karere k'imirwano mu mubiri maze birushaho kuba bibi cyane kugeza ubwo nawe ashizemo umwuka yabajijwe uzamusimbura ku ngoma uwo ari we maze arasubiza ati ni umunyambaraga kurusha abandi nuko byagenze uzabisome neza muri iki gitabo The 11th of Daniel cyanditswe muri ya Jesus Christ nuko urupfu rwa Alexander rwagenze ntabwo yishwe nuko atsinzwe n'ubundi bwami ahubwo yishwe nuko yarwaye malaria igihe bari muri kariya gace twamaze kubona yatewe n'ibibazo bya malaria ariko hari inshuti yari imaze kuzahazwa nayo yafashwe imbere maze ava mu mubiri nuko rero twabibonye ko wari umuhango wawe yuko kugira ngo werekane yuko ubabaje mu kiriyo habagaho gusinda abantu bagasenzegekara nuko za nzoga rero zimaze guhura n'imbaraga nke za virusi iri mu mubiri we maze bimugeza ku rupfu aratanga maze igihe abaswaga ngo mbese nimba uzamusimbura sigura z'ubwami yabashyize mu gihirahiro arababwira ngo uzaba ari umunyambaraga kurusha abandi niwe uzatwara igihugu Alexander Rugara yatanze muri 323 mbere ya Kristo kuva icyo gihe abatware b'ingabo ze bagera kuri 36 batangiye kurwanira ubutegetsi bageze bugeze muri 314 mbere ya Kristo Seleucus Ptolemy Lysimachus ndetse na Cassander bahuriza hamwe kurwanya Antigonus wabarushaga imbaraga bose maze bamusubiza hasi Seleucus yigaruriye Babuloni muri 312 mbere ya Kristo kandi ashyiraho gahunda ihamye ya cyami muri ako gace Lysimachus na Ptolemy nabo bafashe izina ry'abami muri 325 mbere ya Kristo nawe Cassander we abigeraho hagati muri uwo mwaka nyuma y'imyaka itatu aba batware bane bishyize hamwe maze bagaba igitero kuri Antigonus bamutsindira mu mirwano y'Ipsus muri 301 ari wo mwaka ubwami bwa Alexander bwagabanijwemo byuzuye mu birere bine amajyaruguru amajyepfo uburasirazuba n'uburengerazuba ibi birere bine bishingira kuri Palestine ariyo gakondo y'umuhanuzi Daniyeli wa murwa wera yasengeraga kenshi nuko byagenze ngo ya mahembe ane ya mitwe ine imitwe ine yari kuri yangwe aribo abangaba ba Alexander Lysimachus Lysimachus Cassander Ptolemy ndetse na Seleucus nibo baje kugabana bwa butegetsi ariko bivuye mu bajenerali bagera muri 336 bivuze yuko bari benshi ariko ngo mahembe imitwe ine niyo yagaragaraga cyane wongere usubiremo ya magambo twabonye mu gice cya kabiri ndetse n'igice cya karindwi yewe n'igice cya munani ya sekurume y'ihene ihembe rimaze kuvunika rigaragara ngo habonetse amahembe anagaragara cyane ariko bivuze ko hari andi ataragaragaraga agera muri 32 yagiye acika intege gahoro gahoro kugeza muri 331 mbere ya Kristo ubwo amahembe ane ariyo yari amaze gusigara ubwami bwigabanyamo imitwe ine amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba n'iburengerazuba dukurikije ubutaka bwa Palestine ariyo gakondo ya Daniyeli uko kutazungurwa n'urubyaro rwe twabwiwe muri wa murongo bishurwa uburyo Alexander mukuru amaze gupfa abo bari bafatanye isano bishwe rugikubita kugira ngo batagire uruhare mu mitegekere y'ubwami nta gace na gato k'ubwami bwa Alexander kagiye mu maboko y'umuryango wa Alexander mukuru ayo ni amategeko ubwami kandi bwabwiwe ko butagombaga gutegekwa nk'uko yari asanzwe gutegeka Alexander yari asanzwe ategeka uko nyine ahurije ubwami hamwe ariko ngo ntabwo iki gihe ntibuzategekwa nk'uko yari asanzwe gutegeka ibi byasohoye neza kuko nta n'umwe mu batware ba Alexander mukuru bigeze bagera ku rugero rwe mu miyoborere bwa bwami bw'ubugiriki bwakuweho rero
maze Cassandra afata uburengerazuba Lisimakusi agana mu majyaruguru Seleukus afata uburasirazuba naho Ptolemy yerekeza mu majyepfo aba batware batarabe kuko batakomokaga mu rubyaro rwe cyangwa mu muryango we bagabana ubwami bityo ibi byatwaye imyaka igera muri 212 kugira ngo bisohore uhereye igihe Gabriel yahereye yerekwa Daniel muri 534 Daniel nabyo yabyemeye kubwo kwizera ko bizaba ariko kandi twebwe dusubiza amaso inyuma tukongera gutangazwa n'uko byasohoye kandi ibyo biduhamiriza yuko nibitazasohora bizasohora nta kabuza reka dutekereze rero ku rugamba rukomeye cyane urw'intambara z'umwami w'ikusi n'intambara z'umwami w'ikasikasi mbese ntabwo tumaze kubona yuko umugabo witwa Cassandre yigerekeje uburengerazuba Lysimachus agajya mu majyaruguru arimo ikasikasi Seleukus afata uburengerazuba naho Ptolemy yerekeza mu majyepfo mu yandi magambo tugiye kureba intambara ziri hagati y'ubwami bwayobowe bwa mbere na Lysimachus n'ubwami bwayobowe bwa mbere na Ptolemy rero ni urugamba rukaze tuzagutindamo cyane ndetse iki gice kivuga ko ari intambara z'umwami w'ikasikasi n'umwami w'ikasikasi nuko umwami w'ikusi azakomera ari kumwe wo mu batware be azamurusha amaboko ahere kwa atware kandi ubutware bwe buzakomera cyane umwami w'ikusi ngo azakomera guhera ku murongo wa gatanu kugeza kwa 15 w'iki gice hadufasha gusobanukirwa birambuye ibyabaye hagati y'abayobozi b'Ubugiriki bwari bumaze kwigabanyamo ibice ariko nk'uko tubisoma mu gitabo cya Danieli ko byari byarahanuwe bibiri muri ibyo bice byaje kuganza ibindi aribyo birayerekana nk'umwami w'ikusi n'umwami w'ikasikazi abanzi ba Isirayeli aribo Babuloni na Egiputa iteka ryose bateraga baturutse mu majyaruguru aho ni Babuloni no mu majyepfo muri Egiputa rero igihe bibiliya ivuze umwami w'ikasikazi ikongera kuvuga umwami w'ikusi kenshi na kenshi babishushanya abanzi b'ubwoko bw'Imana imirongo isigaye hagati ya yose yiriyerekwa hafi ya yose yiriyerekwa ishingiye kuri aba banzi bahirimbanye gutera imirwano kandi buri gihe ikagira ingaruka ku bwoko bw'Imana erega burya ubuhinde nabwo bufite amateka buriya ubushinwa nabwo bufite amateka akomeye ariko ntabwo tujya twiga amateka yabo kubera yuko adafitanye isano n'ubwoko bw'Imana tuyiga mu mashuri bisanzwe ariko ijambo ry'Imana ryagarutse ku mateka agira n'isano no kuramya Imana agira n'isano n'ubwoko bw'Imana niyo mpamvu ariyo dutsinda muri yo tugarutse kuri uyu murongo wa gatanu tugezeho umwami w'ikusi ni Ptolemy wa mbere twamaze kubibona ko ari Ptolemy wagiye ikusi cyangwa se mu majyepfo uyu yategetse muri 323 kugeza muri 283 yigaruriye akarere ka Egiputa Palestine n'igice cya Siriya mu majyepfo uyu ni washinze ishyanga ryamwitiriwe ishyanga ryawe Ptolemy ibyo yitwa Ptolemy dynasty muri Egiputa muri 344 hageze nibwo yafashe izina ry'ubwami rya Farawo maze nawe yitwa Farawo ariko twabwiwe ngo umwe wo mu batware uyu rebe yahanuwe ko azamurusha amaboko ndetse ubutware we bukomere cyane uwo ni umwe muri ba bajenerali bari bafatanyije kugaba igihugu umugaba wabo Alexandre mukuru yabasigiye byagenze gute se Lysimachus yanyaze uturere tumwe twa Cassandre ariko hanyuma amaze kutwomeka ku gihugu cye Seleukus wa mbere araza abinyaga byose maze asigara afite bitatu bya kane by'ubwami bw'Ubugiriki Alexandre mukuru yasize ubu Seleukus ni uwuhe wa wundi w'ikasikazi maze mu gihe Ptolemy yari afite kimwe cya kane cy'ubwami aricyo mu majyepfo uriya we aba afite bitatu bya kane by'ubwami bwa Alexandre mukuru noneho bisigara ari amajyepfo n'amajyaruguru bisigara ari ikusi n'ikasikazi aya magambo yasohoye nk'uko Gabriel yayashuye kuko Seleukus yarushije amaboko Ptolemy ikasikazi bagize amaboko akomeye kuruta ikusi uyu yatwaraga Mesopotamia Armenia Kapadokiya n'ahandi kugeza ku ruzi rwa Indus byageze ubwo Seleukus yegukana ahantu hose Alexandre yatwaraga uretse gusa muri Egiputa Daniel igice cya 16:6 nihashira imyaka bazuzura ubwami bw'ikusi n'ubwami bw'ikasikasi
ntihashira igihe runaka bazuzura kuko umukobwa w'umwami w'ikusi azasanga umwami w'ikasikasi kugira ngo abuzuze ariko uwo mukobwa azabura imbaraga z'amaboko ye uwo mugabo nawe ubwe ntazahagarara ngo akomere n'amaboko ye nayo nuko ariko uwo mukobwa azatanganwa n'abamuzanye n'umubyeyi we n'uwamukomezaga icyo gihe ibi nabyo birakomeye nihashira imyaka bazuzura kubera iki kuko umukobwa w'umwami w'ikusi azasanga umwami w'ikasikasi kugira ngo abuzuze ariko uwo mukobwa azabura imbaraga z'amaboko ye kubera ko uwo mugabo nawe ubwe ntazahagarara ngo akomere n'amaboko ye nayo nuko ariko uwo mukobwa azatanganwa n'abamuzanye n'umubyeyi we n'uwamukomezaga icyo gihe byagenze bite Seleukusi Nikatoni yigaruriye ibihugu hafi ya byose Alexander mukuru yarigaruriye tumaze kubibona uretse gusa Egypt mu majyepfo nabwo kandi akomwa mu nkokora n'uko yagambaniwe muri 281 mbere ya Kristo maze aricwa amaze kwicwa umuhungu we witwagiye ku isi wa mbere Zotan yaje kumusimbura ku ngoma maze ategeka muri 284 ageza muri 331 afata ubutegetsi icyakora ibihe bimusaba kubana mahoro n'uwamwiciye se ari we Ptolemy Pelaunos waje gusimbura Ptolemy wa mbere amaze gutanga muri 261 Antiochus Soteri yasimbuwe n'umuhungu we Antiochus wa kabiri Theos uyu Antiochus wa kabiri Theos nyamara mu byo yarazwe harimo n'amakigane hagati y'ubwami bwe na Egiputa uyu nguyu Theos icyakora nawe yateye intambwe yo guharanira amahoro hagati ye na Ptolemy wa kabiri wa Egiputa yiyemeza kureka intambara ya kabiri yo muri Siriya uyu Antiochus yaje gusenda umugore witwa Laodice maze kugira ngo ahamye amasezerano y'amahoro yagiranye na Ptolemy yahise arongora umukobwa we wa Ptolemy witwaga Berenice uyu Berenice kandi amukwa inkwano z'akataraboneka kugira ngo ahari bizane ubworoherane hagati y'ibihugu kugira ngo bizane diplomasi ubwuzuzanye muri diplomasi ariko bigeze muri 245 uyu Antiochus yasize uyu mugore muto hamwe n'agahungu ke kari kakiri gato muri Antioche maze arongera acyura umugore mukuru Laodice twamaze kubona amushyirira urugo rwe muri Aziya Ntoya dore ko yari afite ahantu hanini ho gutegeka Laodice yari abonye uburyo rero maze ariyemeza aroga umugabo we Antiochus wari waramaze kumusenda kandi n'intasi se yari yarohereje muri Antioche zihita zica Berenice n'umuhungu we mbega ukuntu byari bimaze mbega triki ikomeye cyane wa mugore mukuru yishe umugabo we kandi abo yohereje muri kapitale nabo baragiye bica wa mukeba we ndetse n'umwana we ubwo rero niko byagenze maze umukobwa w'umwami w'ikusi ari we Berenice umukobwa wa Ptolemy wa Egiputa naho umwami w'ikasikasi ari we Antiochus ariko ngo umukobwa Berenice azabura imbaraga z'amaboko ye bivuze ko abo yibwiraga ko bamurindiye umutekano muri kapitali igihe umugabo we yamusigaga aribo bari bahawe inshingano yo kumwica kandi uwo mugabo nawe ubwe Antiochus wari umugabo we ntabwo yahagaze ngo akomere kuko byarangiye aguye hasi arapfa n'amaboko ye nayo nuko kuko n'abamurengeraga bishwe ariko uwo mukobwa azatangwa bivuze ko azasendwa na Antiochus ndetse amuzanye abamuzanye aribo bamuherekeje yerekeje muri Antioche n'umubyeyi we ari Ptolemy wa kabiri yewe n'uwamukomezaga icyo gihe aya hari ari we Antiochus yarishingikijeho n'umugabo we cyangwa se umwana we yari atezeho kuzamubona afata intebe y'ubwami muri icyo gihe ibyo byose byabaga ibyo byose byarahombye maze bisohora nk'uko ijambo ry'Imana ryabivuze amateka tugaye yuko Laodice amaze kugera kuri iyo migambi ye yatangaje ko umuhungu we Seleukus Kalinikus abaye umwami uno mwami Kalinikus yamaze ku ngoma imyaka 20 yose uhereye hariya muri 446 murongo wa 7 ariko umwe wo mu rubyaro rwe wakomotse ku gishyitsi cye azahaguruka yime ingoma ya sekuruza azajya mu ngabo yinjira mu bihome by'umwami w'ikasikazi abigire uko ashaka
yerekane imbaraga ze ariko burya rero ijambo ariko rikunda kuza rije kuvuguruza ibyari bimaze kugerwaho imigambi yari imaze kugerwaho mugera odise yumvaga ko anyuzwe no gusohoza imigambi ye kandi koko tumaze kubona ko yari amaze kubitunganya intekerezo ze zibagiwe umuhungu umwe wo mu muryango wa mukeba we witwa Benisi kandi umuntu wari w'ingenzi cyane ari we witwa Ptolemy Egetes uyu Ptolemy Egetes umuhungu wa Ptolemy wa kabiri byumvikane ko ari musaza wa Berenice uyu nguyu yategetse imyaka 24 yose ubutegetsi bwo mu majyepfo agurumanishijwe n'umwuka wo kwihorera kuri Laodice yamwiciye mushiki we wamwiciye mu musozi wa Berenice Ptolemy wa gatatu yagabye igitero cya Siriya muri iyo ntambara yiswe intambara ya gatatu ya Siriya Ptolemy yigaruriye Antiyoshe yose ndetse arakomeza agera i Babuloni nk'uko Gabriyeli yari yarabyerekanye mu myaka 241 yari ishize yari yatubwiye ngo ukize umwe wo mu rubyaro wakomotse ku gishyitsi azaguruka yimba ingoma ya sekuruza azajya mu ngabo yinjire mu bihome by'umwami kazikazi abigire uko ashaka yerekane imbaraga ze kandi uyu Ptolemy wa gatatu nyine yarabyerekanye Danyeli igice cya 18 ndetse n'imana zabo azazijyanaho iminyago muri Egiputa n'ibishushanyo biyagijwe n'ibintu byabo byiza by'ifeza n'izahabu ndetse azamara imyaka aretse umwami w'i Kasikazi Ptolemy yatsinze Seleukus muri Siriya na Anatolia afata Antiyoshe ndetse agera i Babuloni Ptolemy yafashe uduce dushya mu majyaruguru ya Siriya harimo n'icyambu cya Seleusia Soria Piyeruya ho muri Antiyoshe mu gitabo cye umugabo witwa Maxwell twifashishije kugira ngo twumve neza iki gice agaragaza ko Ptolemy wa gatatu yabohoje ibishushanyo by'izahabu n'ifeza bigera ku 2500 kandi byinshi muri byo byari byaranyazwe muri Egiputa n'abagiye bayitera mu binyejana byinshi byabanje Abanyegiputa rero kuba marayika agaruka kuri ibi bishushanyo n'imana z'ifeza n'izahabu zanyazwe nuko Abanyegiputa banejejwe cyane n'uyu mutware wabo mu Giriki ku byo abagejejeho bamusingiza nk'umurengezi wabo ari byo bita benefactor mu Cyongereza ari byo zina risobanurwa mu Kigiriki ngo Egetes nicyo cyatumye Ptolemy wa gatatu yitwa Egetes byarabanejeje cyane niyo mpamvu marayika bigarukaho cyane ikintu gikomeye cyane mu byo uyu Ptolemy wa gatatu yakoze amagambo asoza uyu murongo aduha amakuru kuyo mwami azamara imyaka aretse umwami w'Ikasikazi bisobanuye iki bisobanuye ko Ptolemy wa gatatu yari anyuzwe no kwigarura ibihugu bya Seleukusi kandi ntiyagize impamvu yo kongera gutera Abasiriya no kwica umwami wabo mu gihe yari akiriho nyamara ubuhinduzi bwa Bibiliya zimwe na zimwe buvuga aya magambo ngo azamara imyaka arenze umwami w'Ikasikazi ibi nabyo ni ukuri kuko Antiyokusi yapfuye ahubutse ku ifarashi ye muri 323 mu gihe Ptolemy we yakomeje kuyobora indi myaka itatu nyuma y'urupfu rwa Antiyokusi bivuze yuko ari we wamaze imyaka myinshi kuruta umwami w'Ikasikazi nyamara ubusobanuro bwagiye bugira agaciro gake tugeranije n'ubwa mbere ku cyo Gabriel yashakaga kumenyesha uko umurongo ukurikira ushingira ku gisobanuro cya mbere umurongo ukurikira tubwira ngo iki hanyuma uwo mwami w'Ikasikazi azatera igihugu cy'umwami w'Ikusi maze asubire mu gihugu cye bisobanuye ko yamaze igihe runaka adatera nta ntambara ziriho ariko ngo umwami w'Ikasikazi hanyuma yaje gutera umwami w'Ikusi uyu murongo urongera guhamya ko Egetes umwami w'Ikusi aje mu gihugu cya Seleukusi Kanikusi wo mu gihugu w'amajyaruguru hanyuma aza gusubira mu gihugu cye nta gushidikanya ko n'ubundi ushimangira uburyo nyuma ya Ptolemy wa gatatu agarutse muri Egiputa Seleukusi yatangiye gusubiza ubutware no kwangisha abantu icyo gihugu kugira ngo arebe ko yasubirana ubukungu n'icyubahiro cye ariko Seleukusi yarirukanwe maze ahatirwa gusubira muri Siriya umukoboko ubwo hari ahahinga muri 220 bukeye abana be bazateranya imitwe y'ingabo nyinshi batabare izo ngabo zizatera zisandare nk'umwuzure w'amazi zikwira igihugu nizimara guhitanya zizagaruka zirwana zihindurana igihome cy'umwami w'Ikusi turi kwihuta kubera ko aya magambo n'abafuse ngo ni urusobe
ahari turamuze tubyize gahoro gahoro byazadutwara iminsi kandi rwose iminsi dusigaye n'umunsi wa 23 tuzamara indi minsi igera ku minsi 5 6 turi kwiga ayo magambo y'iki gice cya 11 n'igice cya 14 rero ntabwo ndi kwihuta cyane ahari ndamutse ngenze gahoro byasasaba amezi kugira ngo twumve neza iki gice cya 11 ariko abantu b'Imana bazakomeza kubisubiramo aya magambo azakomeza kuba hangaha uzakomeze kuyiga no gufata agapapuro nkuko nabanje kukurarika kugira ngo bizumvikane mu buryo bwuzuye reka dukomeze ngo bukeye abana be bazateranya imitwe y'ingabo nyinshi batabaye izo ngabo zizabateraza isatani nk'umuzi w'amazi zikwira igihugu nizimara guhitanya zizagaruka zirwana zihindurana igihome cy'umwami w'ikusi Maxwell agaragaza ko umurongo wa 10 kugeza kwa 12 yibanda by'umwihariko ku mirwano yabereye i Rafia kuwa 22 Kamena muri 2017 nyuma ya Kristo bugufi bwa Rafa ariyo Gaza y'ubu yari ihanganishije ingabo za Ptolemy wa kane wa Egiputa Philopeta na Antiochus wa gatatu mukuru w'ubwami bw'Abaseresidi none se ni iyihe mpamvu Gabriel yitaye kuri iki gitero kimwe n'indi mirwano itandukanye iri muri iki gice impamvu ya ngombwa ni uko igihe cy'intambara igihe tuvuga iby'intambara igihe tuvuga iby'ibitero mu mateka y'isi igihe tuvuga iby'ibitero ntabwo igitero kijya kigera gisibangana mu ntekerezo z'abantu mu buryo bworoshye bigafasha abavuka hanyuma kwifashisha ibyo byabaye mu gusigasira amateka ya muntu iyi rero niyo mpamvu bavuga bati nyuma y'intambara iyi ni Gaburiyeli rero yateye umusumari ku bihe bidasanzwe kugira ngo bizabere ibihamya twe turi kwiga ubuhanuzi bw'iki gitabo uyu munsi byo kudufasha kwizera byuzuye yuko ibyo yavuze byose ari ukuri kandi n'ibitarasura bizasura nta kabuza uyu murongo uratwereka ko Seleukus wa kabiri yari afite abahungu babiri aribo Seleukus wa kabiri yari afite abahungu babiri aho Seleukus wa kabiri Serenus Soter waje kwicwa nyuma gato y'uko afata ubutegetsi na Antiochus mu wa gatatu mukuru wamaze ku ngoma imyaka 36 aba bahungu batarengeje ingabo nyinshi kurwana ku bw'igihugu cyabo cyari cyarigaruriwe Seleukus Selanus wari mukuru yapfuye nyuma y'imyaka 3 gusa yimye ingoma maze murumuna we Antiochus asigarana ubutegetsi ari we wagambiriye kwihorera yateranije ingabo nyinshi maze yongera kubohoza Seleusia na Siriya uko yakabaye nyamara iri ntabwo ari ryo herezo ry'iki gitero nk'uko tumaze kubona ko murongo wa 10 wa 11 n'uwa 12 hatubwira iby'iki gitero maze ngo umwami w'ikusi azarakara yaramaze gutsindwaho gato azasohoka arwane n'umwami w'ikasikazi azagaba ingabo nyinshi maze ingabo z'umwami w'ikasikazi zizagaruzwe umuheto n'umwami w'ikusi kuri ubu umwami w'ikusi Ptolemy yari amaze gutanga maze asimburwa na Ptolemy wa kane Philopeta wamaze ku ngoma imyaka 11 yinjiranye uburakari buhambaye muri iyi ntambara yiyemeje guhangana n'umwami w'ikasikazi umwami w'ikasikazi yagerageje kwirwanaho ariko ingabo ze zaje kugaruzwa umuheto n'umwami w'ikusi nk'uko Mareka yari yabihanuye mu yandi magambo Ptolemy yatahanye intsinzi mu rugamba Antiochus umwami w'ikasikazi yari yasoje bivugwa ko kiriya gitero kirasya Antiochus yakigabanye ingabo nyinshi cyane zirimo abagenza amaguru 632 abagenda ku mafarashi 600 n'inzovu zatorewe urugamba 102 Ptolemy yakubise inshuro Antiochus yica abasirikare bagera mu 10,000 mu bagenza amaguru 300 mu bagendera ku mafarashi kandi atwara bunyago abasirikare 200 abagira imbohe ze bumvikana yuko ikasikasi barajanjwe cyane umwami w'ikusi namara kunesha izo ngabo azishyira hejuru ariko nubwo azaba arimbuye abandi inzovu nyinshi ntazabanesheje rwose yishyize hejuru atangira kubyina insinzi ariko Mareka yavuze ngo ntabwo ariko kunesha kuzaba kugezweho muri kiriya gitero cy'Irafia
Mande zombi zahuye n'igihombo gikomeye cy'amafarashi n'inzovu nyamara mugenzi Yokusi yatakaje ingabo zigenze 10,000 birenga Pitore niwe yatakaje 500,000 nyamara nkuko Gabriyeli yari amaze kubitubwira Pitoremi ntabwo yari ageze ku nsinzi byuzuye uyu mwami yishyize hejuru turamaze kubibona ku bw'insinzi ye maze ubwo yari ahindukiye asubiye iwe uyu Filopeta yaciye i Yerusalemu akora ikintu kidasanzwe yaciye Yerusalemu kugira ngo agenze gute atambire ibitambo Imana ya Isirayeli mu kwirara ngo yatinyutse kwinjira imbere mu ngoro y'Imana ariko atungurwa n'ubwoba n'ubujijo byahise byuzura intekerezo ze ndetse akurwa buhanga ameze nk'uwapfuye yinjiye ahera kandi ahera kurya ntabwo yajanjirwaga n'umuntu ari we wese cyane ku mutambyi twarabibonye maze uyu mwami mu kwishyira hejuru yumva rwose yakwinjira ndahera mu rusengero rw'Imana icyo gihe rero bitewe n'ubwoba bw'umugaru bwamuteye ukomotse mu ijuru ngo yarakariye ab'i Yerusalemu cyane ahasiga ahujije umuntu umuteye ubwoba kubera ibyari bimaze kumubaho Filopeta yabariye umujinya we ku Bayuda ibihe byinshi ariko ntabwo yabatsinze rwose kugeza muri 2013 kuri Kristo ubwo Abanyegiputa babibasiye bikomeye bituma hicwa Abayuda bagera ku 400,000 muri Alexandria ibi nabyo ntabwo byamuhesheje kunguka imbaraga no kunesha ahubwo icyo byamuzaniye ni ukongera abanzi Imana ntiyigera yishimira uyu mutima ushyira hejuru no kubahuka icyubahiro cyayo ariko yiteguye nanone guhaza ubuntu bwayo umutima uciye bugufi nabiva mu ijuru iboneka mu rwambi rwa Petero igice cya 5:5 iravuga ngo mwese mukenyere kwicisha bugufi kugira ngo mukorerane kuko Imana irwanya abibone nawe abicisha bugufi ikabahera umuntu nubwo bigaragara yuko ubwami bw'ikosi bwari bufite imbaraga ariko kwishyira hejuru kwabo kwagiye gutuma basubira inyuma ni ruto ni ruto Danyeli igice cya 11:13 kuko umwami w'ikasikasi azahaguruka akagaba ingabo ziruta iza mbere kandi nihashira imyaka azazana n'ingabo nyinshi n'ibintu byinshi umwami w'ikasikasi yaje kongeragera ku nsinzi bwa bwami bwo mu majyaruguru Antiyokusi amaze gutsindwa uru rugamba rwo mu majyepfo ntabwo yacitse intege ahubwo yerekeje imirwano yo mu gace k'ubuvazuba bw'ubwami bwe ibitero bye muri Bactria no muri Parthia byamuhesheje intsinzi ikomeye ari nabyo byamuhesheje izina ry'icyubahiro ryo kwima kwitwa mukuru Antiyokusi the Great avuye iburasirazuba yagiye mu myiteguro yo kongera gutera ku nshuro ya kabiri Egiputa maze bigeze muri 2023 Pitoremi wa kane Filopeta yapfuye urupfu rutunguranye maze asimburwa n'umuhungu we Pitoremi wa gatanu Epifani uyu Epifani wategetse muri 2025 kugeza mu 1881 imbere ya Kristo wimye ingoma afite imyaka 5 gusa y'ubukuru yimye ingoma afite imyaka 5 gusa y'ubukuru Antiyokusi yari agiye inama na Filipo wa gatanu w'i Macedonia kugabana igihugu cy'ubwami bw'abapitoremi ukuyemo Egiputa ibyo byaje kugerwaho neza mu kiswe intambara ya 5 ya Siriya ubwo abaseriside banyagaga ubutware bwa Pitoremi wa gatanu bwo kugenga amajyepfo ya Siriya harimo n'Ubuyuda mu gitero cyabereye Ipanio bugufi bw'uruzi rwa Yorodani mu 1998 turi gusatira amatariki asoza ubwami bw'Abagiriki kuko tugeze mu 1998 bwibi ibyakomeje kubaho 14 icyo gihe benshi bazahagurutswa no kurwanya umwami w'ikusi kandi ab'ingungu zo mu bwami mu bwoko bazahaguruka kugira ngo basoze ibyerekanwe mu nzozi ariko bazagwa ngo byereka muri hehe mu nzozi icyo gihe benshi bazahagurutswa no kurwanya umwami w'ikusi kandi ab'ingungu zo mu bwoko bwawe bazahaguruka kugira ngo basoze ibyerekanwe mu nzozi ariko bazagwa mu gihe ubusobanuro bw'imirongo 13 ibanza buhurizwaho n'abiga ubuhanuzi imirongo kuva kuri 14 gukomeza ntabwo ariko bimeze ahubwo itanga ubusobanuro bwinshi hari abasobanuzi basobanura mu buryo butandukanye amagambo nka icyo gihe buke nyuma n'ayandi yagiye akoreshwa muri iki gice atuma abanyeshuri biga iki gice badahuza ibivugwa muri cyo n'ibyabaye mu mateka mu buryo bw'ubumwe cyangwa ubundi
ntibikwiriye rero gutungurana igihe wowe uri kwigana nanjye iki cyigisho uzahura n'ubundi busobanuro budafite aho buhuri n'ubwatanzwe uyu munsi. Icyo gihe nawe dusabwa, icyo gihe nawe dusabwa kandi guhamagarira ni ugusaba ubufasha bwa Mwuka Muziranenge kugira ngo abe ari we udusobanurira. Byumvikane muri uyu mugabane tugezeho ko ari igihe gikomeye, ari ubuhanuzi kenshi na kenshi bufatwa nk'ubuzimije, ariko hari icyo twabonye gikomeye yuko Imana itabitangiye kugira ngo biducangamukishe, ahubwo yabitukantangiye abiduhereye kugira ngo bitwizeze ko ijambo ry'Imana ibyo yavuze rizasohora, kandi yuko bitarasohora nabyo biri hafi gusohora. Bamwe bizera rero ko icyo gihe ijambo icyo gihe cyagiye benshi bazahagurutswa no kurwanya umwami w'ikuzi. Bizera ko iri jambo icyo gihe rivuga amateka akomeza y'ubwami bw'abaseleside n'abavitoreni. Abandi bo babona ko uyu murongo wa 14 uhita usatira ubwami bwakurikiyeho bw'abamedi. Ubwo rero tugeze mu ihoro ry'inzira nyinshi imbere yacu, bizasaba ko twinira no kwitonda cyane mu gihe duhitamo icyerekezo nyacyo dukwiriye gukurikira. Muri uyu mwanya rero reka twebwe tubigenze gutya, dufate uru ruhande. Imvugo icyo gihe ivugurura amarembo aduhishurira ibyabaye mu gihe cy'umwami Ptolemy wa gatanu Epifani, bikangukiranya mu gihe cy'ingoma ya Roma. Tugiye kwambukiranya tuva mu bwami bwageranijwe n'inda n'ibibero, twinjira mu bwami bwageranijwe n'amaguru y'ibyuma mu gishushanyo Nebukadinezari yaroso. Benshi bahagurukijwe no kurwanya umwami w'ikusi nk'uko twabibonye mu murongo wabanje. Igihe yashakaga gutera ikusi yitabaje Filipo w'i Macedonia, bemeranya kugabanya ubwami bwa Ptolemy buri wese agafata igice kimwegereye. Ano magambo twayabonye, Filipo yagombaga gufata Kalisimiya, Libya ndetse na Sirenia na Egiputa, naho Antiyokusi we agafata asigaye hose. Antiyokusi yararomboreje agera muri Siriya na Palestine kandi abumunesha urwo rugamba. Igihe ibi byose byabaga, intara zimwe za Egiputa zari zihanganye bikomeye na minisitiri w'intebe witwaga Agatokos. Uyu Agatokos nawe ni umwe mu bantu bakomeye mu mateka yaranze ubwami bwo muri Egiputa, ubwami bw'Abapitoremi. Uyu Agatokos ariwe wari ufite mu maboko inshingano zo gutwara igihugu, kuko umwami wacyo Ptolemy wa gatanu twamaze kubona ko yari akiri muto, ko yagiye ku bushobozi afite imyaka 5 gusa. Impirimbanyiro zo muri Alexandria zaramwibasiye uyu Agatokos, maze birangira we ubwe, yewe na mushiki we, mama we n'abandi bantu be babugufi bishwe muri iyo mivurungano. Abanyamisiri bari bamaze kurambirwa gukomeza gutwarwa n'Abagiriki, maze bituma bahagurukira kugomera ubwami bwa Ptolemy. Urumva ko ubwami bwa Ptolemy butangiye gucika intege, butangiye kwibasirwa. Izi mpungu zise ziravuga iki? Twamaze kubwira na marayika. Izi mpungu zo mu bwoko bwa Danyeli ni bamwe mu Bayuda binjiye mu bya politiki, batangira kurwanya ubutware bw'abategeka b'abagiriki mu bwami bwa Egiputa, biringiye ko bizabahesha kugera ku bwigenge bw'igihugu cyabo. Nubwo ntacyo Gabriel avuga cyerekeye umwami w'ikasikasi muri uyu murongo, amateka yo atubwira yuko habayeho ishyano ryazanywe na Antiyokusi Epifani wayoboraga ubwami bwahanzwe na Seleukos uhereye mu cyama muri 126 mbere ya Kristo kugeza igihe yapfiriye mu 134. Ubutegetsi bwe rero bwatangiye nyuma gato y'urupfu rwa Ptolemy wa gatanu 180 mbere ya Kristo. Amateka amanishwa hari ibikorwa byabaye by'ingenzi mu gihe cya Antiyokusi wa kane, harimo n'igitero cya Egiputa no kwigomeka kw'Abayuda kw'Abamakabe nk'uko Gabriel yari amaze kubitubwira. Mbega amagambo akomeye, mbega ukunda ijambo ry'Imana rihebuje gukomera. Rero biragaragara neza ko izi ngungu zo mu bwoko bwawe ari Abayuda b'Abamakabe bahagurukiye kurwanya ubwigomeke bw'umwami mu 167 imbere ya Kristo, barangajwe imbere n'uwitwa Matatias w'Umuhasimoneya, Matatias de Hasmonian, wafatanije n'abasore batanu bamanukiye mu butayu bw'i Yudeya amaze kwica Umuyuda wo mu Bugiriki wari uri gutambira ikigirwamana ibitambo. Uyu Matatias yaje gupfa nyuma y'umwaka umwe, maze umuhungu we witwa Juda Makabe ayoboye ingabo z'Abayuda
bagaba igitero kurwanya ubwami bw'abaseboyiside. Uru rugamba bararutsinze maze binjira mu murwa wa Yerusalemu n'ijwi ryo kunesha beza urusengero nk'uko umuhango w'Abayuda wari uri. Indwanyi zikomeye zahise zoherezwa ziturutse i Siriya kugira ngo ziburizemo iyo myivumbagatanyo y'Abayuda, ariko bihutira kugaruka i Siriya ku gurupfu rwa Antiyokusi wa kane. Aya ni amateka. Bamaze gusubizaho gahunda zo kuramya no gutambira Imana ibitambo, aba bamakabe bananiwe kumvikana niba bakomeza umugamba cyangwa barekeraho. Umugabane umwe wanyuzwe n'umudendezo wo gusenga bari bagezeho, mu gihe undi mugabane wari usonze n'umudendezo mu bya politiki. Igihe batangiraga kurwana ku bwa Matatiyasi, byasaga nk'aho baharanira uburenganzira bwo mu by'ubukamana. Nyamara abamakabe bamaze kubona uburyo bwageze ku ntsinzi yabo biboroheye, benshi bifuje gukomeza urugamba kugira ngo noneho babohore igihugu cyabo mu gitugu cy'ubukoloni. Ariko ntabwo ari uko byagenze. Abo bifuza gukomeza urugamba rwo kubohora ko koza igihugu bari bayobowe n'utwa Juda Makabe, nk'uko nari maze kubivuga. Amaze gupfa aguye mu mirwano mu 1600 mbere ya Kristo, Juda yasimbuwe ku butware bw'ingabo na murumuna we witwa Jonathan. Uyu kandi Jonathan yari umutambyi mukuru muri icyo gihe. Uyu Jonathan yagiranye amasezerano n'ibihugu bitandukanye, maze byongera kutumvikana mu baharanira kurenga umudendezo w'idini gusa bagashyikiramo ubutware mu bya politiki. Igihe Jonathan yapfaga mu 1200 imbere ya Kristo, Simon Makabe umuhungu wa Matatiyasi wari usigaye yafashe ubutegetsi. Muri uwo mwaka nibwo Demetrius wa kabiri umwami w'i Siriya yahaye Abayuda ubwigenge busendereye mu bya politiki, maze Simoni wari umugambi mukuru n'umutambyi mukuru w'Abayuda niwe wari uri icyo gihe. Ubwigenge bw'Abayuda bwageje muri 63 mbere ya Kristo, igihe umujenerali w'Abaroma witwa Pompi yateraga Yerusalemu maze ijya mu maboko y'Abaroma. Kuko tubizi neza yuko Yesu Kristo yaje ubwami bw'Abayuda buri mu maboko y'Abaroma, ndetse Pontiyo Pilato niwe wari umutegeka icyo gihe. Bigeze muri 37 mbere ya Kristo, Herode mukuru yabaye umwami wa Yerusalemu, kandi Herode mukuru waje gutanga itegeko yuko bajya kwibaruza, ndetse turabizi ko yishe abana b'abahungu kugira ngo Yesu nawe apfire muri icyo gitero gikaza cyo kwica abana b'abahungu bagejeje imyaka 2 bavutse. Danyeli igice cya 11 umurongo wa 15, reka twikomereze amateka. Amateka y'ubwami bw'abasereyisiti n'ubwami bwa Antiyokusi, amajyepfo n'amajyaruguru. Nuko umwami w'ikasikasi azaza atera umudugudu ugoswe n'inkingi. Ndajya kubwira ko twari yaciyemo agahe gato, naricishijemo amateka yerekeye Abayuda kugira ngo nayo arusheho kumvikana ibya ziriya mpirimbanyi zo mu bwoko bw'Abayuda, uburyo nabo bari mu rugamba rwerekeye intambara z'umwami w'ikasikasi n'umwami w'ikasikasi. Nuko umwami w'ikasikasi azaza atera umudugudu ugoswe n'inkike z'amabuye zikomeye, azazirundaho ikirundo cyo kurikuririraho aherekwa utsinde. Ingabo z'umwami w'ikusi ndetse n'intore ze ntizizamushobora, ntizizagira amaboko yo kumwimira. Nyuma yo kuvuga ya Makabe wo mu buguzi zo mu bwoko bwawe, Gaburiyeli yagarutse ku mwami w'ikasikazi. Tuvuge ko dusubiye inyuma gato. Uyu rero Antiyokusi wa gatatu muri 201, wa mwami watsindiwe mu gitero cy'irapfa, ariko wagiranye amasezerano na Filipo w'i Macedonia bibahesha kwigarurira no kugabana ubwami bwa Egiputa ku murongo wa 13. Bageze ku nsinzi mu kiswe intambara ya gatanu ya Siriya, ibyo twamaze kubivugaho. Ubwo abasereyiside batsindaga ubwami bwo mu majyepfo ya Siriya, harimo n'Ubuyuda mu gitero cy'Ipanyo mu bugufi bw'uruzi rwa Yorodani mu 198, nyuma y'imyaka 3 Gaza igeze maboko ya Antiyokusi muri 201, bagera ku nsinzi. Ibi rero byari amateka atubwira iby'Ubugiriki. Ubugiriki bwategetse uhereye muri 331 kugeza mu 168 mbere ya Kristo. Niyanda n'ibibero by'umuringa tubona muri Danyeli igice cya 2, kandi niyango y'imitwe ine dusanga muri Danyeli igice cya 8, kandi niyasekurume y'ihene dusanga muri Danyeli igice cya 8. Ingwe y'imitwe ine ni muri Danyeli igice cya 2. Imana ihabwe icyubahiro kuko yasobanuye ibi bintu, kandi uko byagiye bisohora ku ijambo ry'Imana ryabibuze bikaba ariko bigenda. Ibi ngibi nta kabuza bitwizeza ko n'ibitarasohora
bizasohora reka twigerere mu bwami bw'abaroma rero twatumaze kubwinjira mu gato twivugira iby'abayuda b'amakabe na ba pompi n'abandi n'abandi ariko reka tuze muri Roma neza twumve icyo marayika bivugaho ndagirango bivuze ku bwami bw'abaroma bwajyanijwe n'amaguru y'ibyuma muri Daniyeli igice cya kabiri kandi bujyanwa n'inyamaswa iteye ubwoba muri Daniyeli igice cya karindwi yewe mu gice cya munani twarabibonye ko marayika yabavuzeho gatoya avuga iby'abanyabyaha bari buze gukabya ni abanyabyaha mu gice cya munani murongo wa cumi na gatandatu turatubwira ibyaha ahubwo uzaba hateye azanyeza nk'uko ashaka kandi ntawe uzamuhagarara imbere nuko azahagarara mu gihugu gifite ubwiza ari buze ukuboko kwe uyu murongo urasobekeranye ku buryo butangaje cyane uratwinjiza mutegetsi bushya muri iyi nkuru isamaje twatangiriye ku murongo wa mbere uyu we rero ngo abasha kugenza nk'uko ashaka kandi nta n'umwe ubasha guhagarara imbere ngo amurwanye ibi bitubwira ko afite imbaraga ziheranije kuruta izo umwami w'ikasikasi cyangwa umwami w'ikuzi iri rero ni Roma ni ubwami bwa Roma ubwami bwaturutse mu burengerazuba iyi yasenye gushyamirana kwari hagati ya Siriya mu majyaruguru na Palestine na Egiputa yo mu majyepfo uwagerageje kumuhagarara imbere ni umwami w'ikasikasi nk'uko bigaragara ku murongo wa cumi na gatanu mu gihe Antiyokusi wa gatatu wari uvugwa hano umwami w'ikasikasi na Roma bari bahanganye muri mwobo uko byagenze se byagenze bite ko bisamaje cyane igihe cyarageze Antiyokusi wa gatatu aratanga maze asimburwa na Seleukusi wa kane Filopita wategetse imyaka cumi n'ibiri uyu nguyu yasakiranye n'ikibazo cy'ubukungu cyatewe ahanini n'intambara iruhije yahanganyemo na Roma yasojwe n'ubutwaro uremereye wo kwishyura amahoro ubwami bwa Roma twarabibonye ko ubwami bwa Roma ikigendanye n'amafaranga ikigendanye n'imisoro bwari ubwami bukomeye cyane kandi bucyitaho cyane bukizwe Pax Romana uzagende wiga amateka y'ibya Pax Romana twarabonye yuko n'abayuda bari baremerewe n'ikintu kijyanye n'imisoro turaza kubona yuko marayika yongeye kugaruka ku ngingo y'imisoro ariko ntangara turabona ko umwami w'ikasikasi yaremerewe no kwishyura amahoro no kwishyura imisoro itegekwa n'ubwami bw'abaroma kuko bari bamaze gutsindwa mu gushyiraho rero umuhate wo gukusanya ayo mafaranga yo guha abaroma yohereje umutware we Heliodorus i Yerusalemu kugira ngo anyage ubutunzi bwo mu rusengero wumve nawe ukuntu byagenze igihe yagendukiraga icyo uyu mutware yakoze ni uko yishe Seleukusi maze uwo Heliodorus anyaga ingoma nanone biricanze mu bwami bw'ikasikazi wa wundi yohereje ngo ajye kunyaga Yerusalemu mu rusengero aze babone uko bishyura amahoro ahubwo icyo yakoze ni uko yaje yica wa wundi wamutumye umurago nyawe wa Seleukusi ari we Demetrius yahise ahungishirizwa i Roma murumuna wa Seleukusi ari we Antiyokusi wa kane Epifani yateguye uburyo bwo guhirika ingoma ya Heliodorus maze amaze kumutsinda afata ingoma ariko abanzizwa n'umwana muto wari wasigaye nawe witwa Antiyokusi ariko nyuma gato nawe Epifani aramwicira iyi nkuru idusubiza inyuma gato kuri wa mwami twabonye wahaye inzira abamakabe bagateza imyivumbagatanyo bigeze mu ijana mirongo itandatu n'umunani imbere ya Kristo umutware w'umunyaroma witwa Gaius Popilius Laenus yaciye uruziga mu musenyi aruzengurutse umwami Antiyokusi wa kane w'ubwami bw'abaseresiri maze aramubwira ati mbere yuko urenga uru ruziga ndashaka kubanza gutanga igisubizo ku bagize sena y'i Roma bivuze ko kurenga uru ruziga byagombaga kuzamura intambara hagati y'ubwami bwombi icyifuzo cya sena y'i Roma cyari ugusaba Antiyokusi akarekura Egiputa mu mahoro ikajya mu maboko ya Roma Antiyokusi yitegereje ibyo ahitamo gusubira inyuma ntiyarenga urwo ruziga rwarengarenga maze aramukanya na Popilius urugamba rusozwa mu mahoro aha niho havuye imvugo imenyerewe mu mateka ivuga ngo umurongo mu musenyi line in the sand amateka abize amateka basobanukiwe nibyo iki gitero cyo mu ijana mirongo itandatu n'umunani imbere ya Kristo ari ryo herezo ry'ubwami bw'abagiriki maze ubwami bwa Roma bukajya ku ntebe mu bayoboye iyi si ubuhanuzi bwa Gabriel rero buravuga ibyagombaga kubaho nyuma y'imyaka magana atatu mirongo itandatu n'icyenda by'ibyo wagombaga kurwanya Antiyokusi ari we Roma kandi nk'uko amateka abyemeza nta n'umwe wabashije guhagarara imbere ya Roma kugeza nyuma y'imyaka magana
Atana to mirongo ine na kane yakurikiyeho yagejeje muri 126 nyuma ya Kristo ubwo ababarubare bigaruraga Roma nkuko twayibonye amami 10 kwa yabonye yo kubirenge n'amano mu gishushanyo cya mbere yewe na ya mahembe 10 yarari kuri ya nyamaswa twabonye muri Danyeli gice cya kabiri nyamara ibi ntabwo ari byo Gaburiyeli avuga gusa byerekeye ngoma ya Roma muri Roma ahubwo arongeraho ko uyu mwami ari we Roma azagarara mu gihugu gifite ubwiza akangaka nako ukiteho azagarara no mu gihugu gifite ubwiza kandi ngo azakiri muzuko w'ubwe ibi nibyo Gabriel yavuze mu iherekwa ryabanje muri Danyeli gice cya 26 byiri by'umutwaro usaza uzarimbura umurwa n'ubuturo bwera kandi iki gice cy'ubuhanuzi tubona cyarasohoye neza muri 70 nyuma ya Kristo ubwo Yerusalemu yasenywaga n'ingabo z'Abaroma abize amateka barabisobanukiwe kandi nagusabye ko wasoma igitabo cyitwa Intambara Ikomeye icyigisho cya mbere gice cya mbere kivuga ibyo kurimbuka kwa Yerusalemu mu bukuntu Abaroma bagenje Yerusalemu muri wa 17 nimazagambirira kuzana n'ingabo z'igihugu cye cyose maze azikiranure n'umwami w'ikusi azamushyira umukobwa we kugira ngo azanire ubwami bw'ikusi kurimbuka ariko imigambi ye ndizuzura ntabwo azahindura icyo gihugu nanone turabona abakobwa cyangwa se gushyingira ndabyongera kuza muri diplomasi y'ibihugu imici y'ubwa 12 kugeza 19 yerekeye umwami ku giti ntabwo ari ubwami bwose uko bwakabaye yuzurira neza mu miterere y'imibereho by'umwami witwa Kaisari Julius uyu Kaisari Julius ni umwami uzwi wategetse uhereye mu 100 kugeza muri 44 mbere ya Kristo indwanyi ikomeye yaguye ubwami bwa Roma Julius ni umwami ukomeye cyane mu bijyanye n'ubutegetsi n'amateka ya Roma kuko ariyo yaguye ubwami bwa Roma cyane uyu yiyemeje kugirana umubano wihariye ndetse udaciye mu nzira nyazo na Cleopatra wategekaga hahandi nyine mu majyepfo amwe y'Egiputa uyu mugabo witwa Cleopatra arazwi cyane uno mugore Cleopatra wa karindwi Philopeta uyu mwamikazi wa Egiputa niwe muntu wenyine ubuzima bwe buhuza n'ibyavuzwe na Gabriel muri imirongo ubwo ndivugira Julius Kaisari Julius amateka atubwira ko uyu Julius yagize uruhare rukomeye mu guhindura igihugu cya Roma kikaba ubwami bukomeye uyu Cleopatra nawe umugirikikazi wayoboraga Egiputa ubuyobozi bwe nibwo bwabaye iherezo ry'igihe cyo kuganza k'ubwami bw'abagiriki riba n'itangiriro cyo kuganza k'ubwami bw'abaroma mu gace k'ubuvazuba bwa Mediterane abantu bakunda kureba amafilime hari filime yitirirwa uno mugore witwa Cleopatra bigaragaza ubwami yategetse n'uko byagenze ahari ivuga byinshi n'ubwo ntagize amahirwe yo kuyireba ngo nyicukumbure nkurikije icyo ubuhanuzi buvuga uyu Kaisari Julius yiyemeje kwigarurira ubwami bwose Alexandre mukuru yasize muri icyo gihe abantu yari yasigaje honyine cyari igihugu cya Egiputa Egiputa rero yari wo icyo gihe biyuke Ptolemy wa karindwi afatanije na mushiki we Cleopatra ariko baza kujyana amakimbirane ubwabo Kaisari yamanukanye n'ingabo zigendera ku mafarashi 800 n'izigenza 2300 kugira ngo agabe igitero kuri Egiputa yari ashigaje kwigarurira urumva yuko Jesus yari amaze kwigarura ibihugu byose uretse Egiputa maze yemeza nayo kugenda ngo ize mu maboko ye urugamba rwaragoranye maze Kaisari asaba ubufasha mu bihugu by'abaturanyi ingabo nyinshi ziturutse muri Aziya no nyeshyamba zo muri Egiputa z'abamitsi budage n'izindi ngabo nyinshi zivuye muri Siriya na Kalisiya ziraza uwitwa Antipater nawe yamanukanye n'Abayuda basaga 300 bose bafatanya na Julius kurwanya Egiputa abo Bayuda bararwanye binjira imbere mu gihugu ku buryo byagaragaye ko iyo batahaba urwo rugamba Julius atari kurutsinda maze Ptolemy wa 12 abibonye yashatse gutoroka maze yiruha mu ruzi rwa Nili arapfa Alexandria gakondo nyayo y'ubwami bwa Alexandre ndetse n'igihugu cyose cya Egiputa cyarafashwe gihinduka imwe mu ntara zigize ubwami bwa Roma ubwo hari muri 47 mbere ya Kristo ariko Cleopatra wategekanaga n'uyu nguyu Ptolemy wa 12 wari musaza we yagumishijwe ku ntebe y'ubutware ngo agenge iyo ntara nshya ya Roma
bigeze muri mirongo itatu mbere ya Kristo. None se ni gute yashingiwe uwo mukobwa kugira ngo asanire ubwami bw'ikusi kurimbuka? Kubera ko niko Gabriel yatubwiye. Bivugwa ko Jirimusi yararikiye Theopatre ndetse baje no kubyarana umwana, kandi bivugwa ko kugira ngo Jirimus ashoze intambara muri Egiputa byaturutse kuri iryo rari no kwifuza uyu Theopatre. Ari waje kujyana amakimbirane na musaza we kubwo kwinjiza n'umwanzi wabo Jirimus. Igihe yamaraga gufata icyo gihugu, twabibonye Ptolemy yewe yaramaze gupfa yiroshye mu ruzi rwa Nili. Jirimus yamaranye amajoro menshi na Theopatre mu nkera yo kwinezeza no kwishimira intsinzi, ndetse birangira amuhaye kumutwarira iyo ntara nshya y'ubwami bwa Roma. Siko tumaze kubibona se? Nyamara ngo ntabwo imigambi ye yuzuye, kuko ntabwo yahinduye byuzuye icyo gihugu. Jirimus amaze gutanga yasimbuwe na Kayisari Augusto, maze Cleopatra ahita yuzuza n'uwitwa Antoni. Antoni wari umwanzi gica wa Augusto, maze ubutware bwose arabumwegurira mu kurwanya Roma. Nyamara inkuru ya Jirimus ntabwo turayirangiza ku buryo twahita tujya kuri Kayisari Augusto. Reka ahubwo twumve icyo Jirimus yongera kuvugwaho na marayika. Murongo wa 18. Hanyuma y'ibyo azahindukira ateririrwa indure byinshi, maze undi mutware azashyira iherezo ku gasuzuguro yabasuzuguraga, ndetse azamugarurira agasuzuguro ke aherekwa ahindukirira ibihome byo mu gihugu cye bwite, ariko azasitara agwe ye kuzaboneka ukundi. Nyuma y'iki gitero cyo muri Egiputa, Jirimus yakomerejeho kurwana mu bihugu bisigaye, atera mu birwa ajya muri Espanya, ndetse no mu majyaruguru. Nyuma yaje kurogowa n'uwo Gabriel yise undi mutware. Mbese umutware ninde? Uyu ni umugabo witwaga Brutus. Uyu mugabo Brutus umwe mu batware bakomeye cyangwa se umusenateri muri Repubulika ya Roma. Dusubiye inyuma gato kugira ngo tubyumve neza. Roma yabanje kuba igihugu cyangwa se Repubulika, maze nyuma y'intambara za Jirimus igihugu kiraguka rwose gihinduka ubwami bukomeye empire mu isi, ari byo byazaniye uyu mwami Kayisari Jirimus agasuzuguro. Kuko tumaze kubona ko ngo azamugarurira agasuzuguro yabasuzuguraga, kubera yuko amaze kwagura ubwami bwawe amaze kuba empire butakiri Repubulika, ari byo byazaniye umwami Kayisari agasuzuguro. Brutus rero yari umwe mu bantu bakomeye mu butware bwa Roma warebwaga n'iki kibazo. Jirimus yari asonzeye kwitwa umwami, ariko agakomangwa ku mutima n'uko abatware benshi ndetse na rubanda batamwiyumvamo. Byatumye aba batware bamwe bifuza guhirika ingoma ye, kandi Brutus niwe wari ku ruhembe rw'imbere muri uwo mugambi. Ntabwo Brutus yari asonzeye kuba umwami igihe yashakaga guhirika ubutegetsi bwa Jirimus, nk'uko bigaragara ku mirongo ikurikiraho. Igihe Jirimus yari ahindukiye avuye mu ntambara ze zo kwambura igihugu cya Roma, yaraje yicara ku ntebe ya zahabu mu ngoro y'inteko ya Roma muri Sena, maze atangaza ko yitwa umwami. Ubwo nibwo yahise yicwa n'uwitwa Cassius mu mugambi wateguwe na Brutus n'abandi batware bamwe. Yishwe urupfu rubabaje aciwemo ibice inshuro 23 bakoresheje icyuma. Mbega wa mwami wari wishyize hejuru ukuntu agasuzuguro ke bakamugaruriye koko! Maze aratanga ka gasuzuguro ke karashira, ntiyongera kuboneka nk'uko byari yarabihanuye. Inkuru z'ibyabaye zatangiye gukwirakwira muri rubanda, maze Brutus n'abandi batware bavuga n'ijwi rirenga mu mujyi wa Roma bati, bantu ba Roma turongeye turibohoye. People of Rome, we are once again free. Byumvikane yuko yasaga nk'aho azanye igitugu cya cyane. Ibyo byabaye muri 2024 mbere ya Kristo. Gabrieli arerekana muri iyi mirongo igihe cy'ingenzi cyerekanye ububasha hagati y'umuringa waberekeye ibyuma muri gice cya kabiri, kandi ingwe yihagamira inyamaswa ya kane mu gice cya karindwi. Buke hazaburuka undi mukingo cye uzohereza umukoresha w'ikora mu gihugu gifite ubwiza, nawe nihashira iminsi mike azarimburwa atazize uburakari cyangwa intambara.
Jambo na murongo niyo tugiye gusorezaho ku bw'igihe kandi ni n'amateka yihariye nashaka ko tugendanamo ntiwinubire ko twatwaye igihe kirekire kubera yuko uyu ni umugabane wihariye w'iriyeri uyu ni umusobanuro Gabriel ari gutanga turabwira ngo bukeye hazaguruka undi mu kimbo cye uzohereza umukoresha w'ikora mu gihugu gifite ubwiza nawe nihashira iminsi mike azarimburwa atazize uburakari cyangwa intambara. Aba batware bakuru bagize Sena bamaze kwica Julius bamushijije ko ashaka kwikuza mu kuyoboza igihugu gitugu cya cyami ubutware bw'igihugu bwafashe nyirarume witwaga Gaius Octavius. Uyu bigeze muri 24 imbere ya Kristo Sena ya Roma yahaye Octavius izina rishya rya Augustus risobanura icyogere the exalted. Sena yanamweguriye ububasha bwose bw'ubuyobozi bw'iyobokamana imibereho ya rubanda ndetse n'ibya gisirikare kandi agiga umuyobozi ngishwa nama w'iyo nteko Senate uhereye ubwo yiswe umwami w'abami Emperor w'ubwami bwa Roma. Noneho ubutepublika buvuyeho hagiyeho ubwami kandi umwami wemewe noneho mu bwami bwa Roma n'uyu mwami Kaisar Augusto. Uyu rero ni nawe mwami Gabriel yavuze wari waranuwe ko azohereza umukoresha w'ikoro cyangwa se umwakiri w'imisoro mu gihugu gifite ubwiza. Nabivuze yuko Abaroma barangwa n'imisoro. Ibinyejana byarahise maze Luka umwanditsi w'ubutumwa bwiza atwandikira amagambo avuga ngo nuko muri iyo minsi itegeko riva kwa Kaisari Augusto mbese niwe yego na Augustus yawundi Octavian ngo abo mu bihugu bye bose basore. Ijambo basore nahinduye ijambo ry'ikigiriki Bibiliya yo mu Cyongereza King James Version. Mu gihe no Bibiliya yacu ikoresha kugira ngo bandikwe King James Version ikoresha ijambo basore. Nuko muri iyo minsi itegeko riva kwa Kaisari Augusto ngo abo mu bihugu bye bose basore. Yosefu nawe avuga Galilaya mu mudugudu w'i Nazareti ajya Yudaya mu mudugudu wa Dawidi witwa Betelehemu ajyana na Mariya gusora uwo yasabye wari utwite. Byari itegeko kandi cyari gahunda ya papazi yari gusora. Gabriel yakomerejeho agira ati nihashira iminsi mike azarimburwa atazize uburakari cyangwa intambara. Kubera ko kwa 19 Kanama ijana muri 11 nyuma ya Kristo Augusto yaratanze ubwo yari yasuye imva ya se. Ubwo yamaze imyaka 41 ku ngoma agizwe umwami w'abami kuri Gaburiyeli iyo myaka ni mike ntabwo yavuze ko ni myinshi nyamara kuri twe ni imyaka myinshi rwose nyamara ihame nuko Imana itareba nk'uko abantu bareba ariko kandi hari hashize imyaka mike kubera ko imyaka 18 gusa itegeko ryo gutanga umusoro marayika yatunze urutoki aribyo byari maze gushyirwaho. Augusto yapfuye atazize uburakari cyangwa intambara niko Gabriel yatubwiye. Urupfu se rwagenze gute? Twabonye ko yapfuye yagiye kumva yasi. Yapfuye ari ku buriri bwe inora abura iminsi 35 ngo yuzuze imyaka 75. Hari benshi bibwira yuko yaroswe n'umugore we wa kane Olivia kugira ngo abone uko ahesha umuhungu we Tiberio kumusimbura ku ngoma. Nuko bamwe babyibwira ariko dukurikije n'imyaka afite 25 ahari yarandashaje ageze mu zabukuru arapfa. Reka dusoreze hano tumaze kubona 20 ibanza y'iki gice ivuga amateka yaranze iyi si mu myaka igera kuri 560 nyine yose uhereye muri 550 mbere ya Kristo kugeza muri 14 nyuma ya Kristo igihe cyahuranye ingoma z'abami bane bakomeye bategetse Ubuperesi bakurikiwe n'Ubugiriki maze nayo igakurikirwa na Roma pagani. Bihura neza n'ibyo twabonye byerekeye igishushanyo cyo muri Daniyeli igice cya kabiri inyamaswa enye zo muri Daniyeli igice cya karindwi ndetse n'iby'imfizi y'intama n'isekurume y'ihene zo muri Daniyeli igice cya munani. Nyamara ntabwo turangije igice cya 14 ahubwo turasubiza nshuti z'Imana amateka y'ibyabaye ku mahanga agira icyo atubwira muri iki gihe. Imana yahaye umuntu wese n'ishyanga ryose umwanya mu mugambi wayo ukomeye. Muri iki gihe abantu ndetse n'amahanga bageragezwa n'umugozi ugera imfuru kuri mu kiganza cy'Imana ikirushya.
kubwo guhitamo kwabo abantu bose bagenda bashyira umwanzuro ku iherezo ryabo kandi Imana igenga bose kubwo gusohoza imigambi yayo nshuti mukundwa ndajya mubwire yuko ubuhanuzi bw'Imana budusobanurira yuko ibyavuzwe n'Imana bitagomba kwibutsa twaribonye rya somo ryo muri Habakuki ngo byandike bigaragaze ku kibaho naho byatinda burya gusohora ko bisasoma kandi uko amateka y'ibyabaye tuyareba tukabona byaragiye bisohora ni igihamya kidashidikanywa ko n'ibitarasohora bizasohora ariko najya ngo ubwire ubuhanuzi bukomeye cyane twasuzumye igihe twarebaga igice cya kenda cya Daniyeli twabonye iby'isuzumwa rubanza byagombaga kubaho nyuma y'iminsi 300 na n'uyu munsi Yesu Kristo ari buturongera kandi ntabwo nzigiye ari burangiriza isuzuma rubanza mbese ubuhanuzi dukwiye kubwizera reka nkubwire nushaka ureka aya mateka yose tumaze kurondora byo mu gihe kibanziriza icya Yesu kugeza mu gihe Yesu Kristo yari hano ku isi nushaka ubyihorere ariko ndagira ngo nkubwire isomo ukwiye kurikuramo ni uko ibyavuzwe kera byasohoye ari igihamya cy'uko ibyavuzwe bitarasohora bigomba gusohora nabyo Yesu Kristo ari mu rukiko ari mu buturo bwera bwo mu ijuru ari mu murimo w'urubanza turi mu munsi umwe w'impongano kandi Yesu Kristo ari hafi gusohoka kugira ngo atangaze imyanzuro y'urubanza Imana ifashe abantu b'Imana kugira ngo bite kuri ubuntu nanone kandi ayo magambo twize arakomeye ariko Imana yifuza ko abantu bayo bakoresha ubushobozi bafite bwo gutekereza kandi nta gihwanye no kwiga Bibiliya kungura ubuntu bwenge no kujijuka mbese buno abantu bazi amateka abize ijambo ry'Imana bakamenya ubuhanuzi ntabwo bazi ubwenge bazi ubwenge ni ukuri kwa ari abaprofeseri bagenda bakiga profesa mu by'aya mateka ariko burya abiga Bibiliya barayazi twunguka ubwenge no kujijuka kandi nta kindi cyahwana no kwiga Bibiliya cyakungura umuntu ubwo bwenge icyakora dukwiriye kwitondera kutira ubwenge bwacu ngo twibwiye ko tudashobora gufudika cyangwa ngo ubwenge bwacu bwanererejwe na kamere yacu yononekaye utabasha kwibeshya ikindi kidukwiye kucyitaho cyane nidushaka yuko ubwenge bwacu butarindagi ngo tutumve ibyanditswe dukwiriye kwicisha bugufi tukabwirizwa n'umwana nk'umwana muto tugatabaza Mwuka Wera kudufuturira kandi iki nicyo cyifuzo cyanjye ubwo turi kwiga amagambo akomeye cyane ndajya nkubwira nambara uyu mugabane tumaze kwiga nawe wari ufite amasubyo byari bifite imigozi isobekeranye kuyipfundura ariko nambana yo umugabane ukurikiyeho usa nk'aho usobekeranye biruseho ariko Mwuka Wera arahari kugira ngo azatuyobore mu kuri kose izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro ndajya nkubwibutsa isezerano Yesu yadusezeranije muri Zaburi ya 37:8 ijambo ry'Imana riravuga ngo nzakwigisha nkwereke inzira unyura nzakugira inama kandi ijisho ryanjye rizakugumaho reka Imana ubwayo aba ari yo yigisha ijambo ryayo mu izina rya Yesu reka dusenge Data wa twese uri mu ijuru tugushimira amagambo y'ubugingo uduhaye uyu munsi kandi tukweretse ku bwenge bwacu ari buke kugira ngo urusheho kubisobanura no kwemeza imitima yacu yuko ibyanyu bitarasohora biri hafi gusohora iki gice cya 11 turasenze cyane ngo kitwigishe mu buryo bw'umwihariko umugabane dusigaje ukomeye kandi utureba muri iki gihe dushoboze kumva ibyo ushaka ko twumva muri iki gihe kugira ngo twitegure ubwami bwawe ugiye kwimikwa niko gusenga kwacu mu izina rya Yesu amen Uwiteka akomeze kubana nawe mu izina rya Yesu